shutiyachu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si ikaze ku kwizera Yesu TV Clement Bagembahe turi mu ntare y'Iburengerazuba mu karere ka Rubavu hano turi bahita ku majengo hagararanye n'uwitwa CPGL araza kwivuga amazina ye naho CPGL ryaturutse ariko twishimiye ko atanga ubuhamya ni umugabo w'ibigwi ni umugabo wakoze ukora Imana igihe kirekire ariko anabanje kubaho kwa kunda abantu batarakizwa mbese ajye kutubwira uwari we CPGL dugize amagisha umugisha wo kumubona Imana ikikuzigamye uko numvise ko wagize amateka yuko wari ugiye gutaha ariko Imana irakugarura irakutugarurira ndikaye mabage mahuranze mwana wacu yegera microphone mwana wacu rwose mwana wanyu murakoze cyane rero ni byiza ko tuzatubashakira n'abantu hirya no hino batubwira ubuhamya nawe bwa gufasha kandi baragufasha byanze bikunze twahageze rero kuri majengo hano mu karere ka Rubavu ngana CPGL iyi ni kwizera Yesu TV twishimiye kuganira nawe ni gitangazamakuru gikora kuri online televiziyo ikora kuri murandasi ifite icyicaro muri Leta Zunze Amerika aha nkaba ndi umunyamakuru wayo haleluya usanzwe mbona ariko yego usanzwe mbona kuri YouTube cyane rwose tugwa ikaze CPGL uraho neza turaho abadukurikira bashaka kwimenya witwa nde ivuge nitwa Habimana Augustin yego sibyo ko nawe urabizi ko iryo zina rino ntago bakunda kurimenya bakunda kumenya rya CPGL ko nakiriye agakiza nitwa CPGL ko ryo ryari ryanditse izina yego ariko nananiwe kurikuraho byaje gute CPGL izina rya CPGL ni amazina bitaga abantu kera kera umuntu wese wapfushaga amafaranga ubusa agasesagura umuntu wese wasesaguraga kera bamushakiraga akazina k'abakire yego ba Kabuga Felesiani ba Majambere Silasi ba Nuvorishe noneho CPGL icyo gihe rero kubera ko icyo gihe cya CPGL communauté économique de pays de Grand Lac icyo gihe rero ugomba kuba n'umuzamu wawo yahembwaga menshi none ikindi rero kubera ko ngaba naravukiye muri Congo wavukiye muri Congo he igatanga yego aho bita gatanga buno none ngarutse ngeze mu Rwanda ikinyarwanda kiri kunanira ndi kuvuga igiswahili n'igifaransa yego bakanshakira bose none nasanze na CPGL iriho yego none baravuga ngo barebye n'ukuntu ndi gutanga amafaranga mu rwagwa inzoga zose ni ngiye kuzigura ndi kurangura kandi mfite n'amavunja warufite n'amavunja amafaranga ndi gusesagura amafaranga rero yavanye he CPGL nageze igihe ndangira ndasudira ari byo wari umusuderi ewi kabuhariwe narasudiye ugira amafaranga nigira amafaranga ari guhe mwaka oya nayo natungaga icyo gihe kuko yose twarayanyweraga none bakaza barangereranya n'abantu bapfusha amafaranga ubusa banyita CPGL nkumva muri CPGL kandi ndakora uhembwa agatubutse nayo ko muri community de pays de Grand Lac banyitiriye izina kubera gupfusha amafaranga ubusa ariko ntabwo nigeze nkora ari muhe mwaka ari muri za 85 na gatanu bwana Auguste Habimana mu kitiriwe ka CPGL niryo rizwi cyane uri muntu ki wavutse ryari uri umwana wa kangahe kugira ngo tugire muhamya neza ariko babashe kumenya uwo uri we hari n'abantu tuzi bakomeye imana yo mwivuga butumwa kandi ba pastor n'abavuga butumwa bakomeye mu mvukana biduhe iyo ncamake ndumva uko njyewe aho menyeye ubwenge aho nkuze imyaka mfite numva gusa yuko mama na papa batubyaye turi 18 njyewe ndi uwa 14 yewe kane 14 yego yego hari abapfuye ndeba dusigaye turi abasaza 4 n'abakecuru 4 harimo pasiteri Philippe ukora hariya muri paruwasi ya Gicukiro ni pasitoro hari pasiteri Nyamutera Joseph dogiteri Nyamutera Joseph ni pasiteri i Masaka yego buriya njyewe nkaba nkurikira Joseph ukurikira Joseph burya okay yego aka ni umuyobozi mukuru warabagirana gutyo ministries irabagirana ministries irabagirana ya n'ibitarahinduka izina ariko hariya nibo bakijijwe imbere yanjye yego bakijijwe imbere yanjye nge ndi umuyirimbira aho ngaha hano ku majengo ubutika hamya bwa nubuhe mbere wakoraga ibiki waje gukizwa gute none tuze kujya n'umirimo Imana ukoresheje cyane cyane kuri Betel kuko urabizi uko avuze ndu mwana wanyu hari ibyo nzi byinshi wagiye unagira mu ruhare nageze ubundi nageze mu Rwanda mu Rwanda 1982 mvuye mu ishuri
igatanga iyo ngiye nigaga muri ko technique none onge zino mitamura nurwago muye nurwago mitaje mu cyokezo ndotse nyama yeze mu cyokezo kuvamo birananira kubera no kumenyera inzoga icyo bya bwenge kimfatiraho ngaho yego mitanguru umugi maze rero uyu mugi urumugi ruragenda ba bamayibobo wo mukabari kujya kubira ubundi nzoga natangiye no kuzikorera rero babaga intoki nyinshi ndaje kuzikorera kugira ngo mbone uko nza gusogongera nari mutuye aho zayi ari tujya hano ku majengo n'ubundi hano ku majengo yego ahanga uru rusengero ruri yego ahanga abagaho n'akabari abagaho tubari urusego ni parcelle tubatsemo abaga mutubari bundi yego aho narankwereye urwago ubwo ndi kwankwera iby'umwuka yego kwankwera iby'umwuka ijambo ry'Imana ni ukuri haha icyo gihe ubu buyirimbiri nabubayemo kujya ku ishuri birapfuye ndi yapfiriye yego nyuma rero nkomeza kuba niko umuntu yagendaga ari kongera amagarade mu bumayibobo mu buyirimbiri kugeza igihe no kugura inkweto byageze birananira yego kugura kamba mbiri zarananiye asigaye rero mba nabi mba mayibobo w'amavunja yarwaye amavunja cyane yego yarwaye amavunja kugeza igihe nayarwaraga no mu nkokora ari ukiri umusore urashatse ari ndi umusore musore rwose wawundi n'indaya zino z'ijana abagore indaya z'ijana ntabwo zashobora kunyemera banza ari nabyo byangijije sida kuko abo twakoranye bose abo bemeraga bose barapfuye na sida njyewe bano nta sida yamfashe yego ariko ndashimira yesu yanzigamye muri icyo gihe nyuma yaho rero abantu bose bari bazi ngeze hano ku majengo hano ubona ni ahantu iyo babaga n'ubukwe ntabwo bapfa kunyemera kwinjira kuko ntabwo nari nzi gukaraba sinakarabye ntabwo nari nzi gufura no gukaraba kwanjye no gufura mfuza ari uko ngeze mu rusengero ari ukukishijwe uko ngeze mu nzu y'imana kuri ku imana nageze aho ndafura ubwo wamaze imyaka ingahe muri ibyo bintu byose bimeze gutyo muri ibyo bintu urabona ko kugeza muri 95 niho nakiriye agakiza 95 wakakiririye he agakiza rero twarawunze wunga tujya muri Congo ufite ayo mavunja niyo nawungaga amavunja nigenda bicitse yego akaraba ubumva naragiye ngezeyo nza gushaka ababyeyi banjye bari banansize nanze kuvina none kubera ubwoba nanza gukurikira nyuma mbasangayo nuko ngezeyo rero menya aho bari yego bana nabo papa itapfa yego kugana na mukecuru nuko bakuru banjye bari abarokori bagerageza kunyanganira bikanga kuko nari ndi umusinzi w'umuteshamutwe numvaga kubana n'abakuru banjye batangurira itabi batangurira n'icupa kandi ari abantu bitwa ngo ni abarokori gusa ni nk'abantu barozwe n'abagore abantu b'ibigoryi ntabwo numvikanaga nabo n'abana babo nabakubitiraga icyo nangaga izo nagomba gukubita abase nazo kubitaga abana abana babo barambonaga akweze cyane umunsi umwe rero mura na yesu barambwirije birananirana mbere y'intambara bazaga iwacu abashumba baza kureba abakuru banjye b'abarokori najya kuzana n'urwagwa kugira ngo mbirukane aho bicaye kugira ngo bahaguruke bagende harimo bariya akoyeremeye karaveri yego bariya barambwirije kera nibuka ku munsi yangwa bitaguye bibiriya mu mutwe hakoze biraguye mu mutwe kugira ngo ukizwe kugira ngo barambe ibiceri batamaye ndabatuka nari nabuze bakubise za biriya mu mutwe kugira ngo ukizwe wowe wizera ko baraguha ibiceri byo kujya kwinywera urwango babima ndabatuka cyane ntibabiguha buriho yesu rero namwakiriye 95 yego namwakiriye gute rero yego namwakiriye gute kugira ngo abadukurikiye narashonje aha inzara irangubita mu nkambi iriya inzara irangubita sinzi ukuntu nari naraye nanyoye twibye sima noneho amafaranga ya sima mama nawe yari yaramaze iminsi nk'ingaya akijijwe muhaye warayanga ati toka shitani mu izina rya yesu noneho rero inzara irangubita inzara yica nabi zinduka mu gitondo utari guhumeka uwo munsi nibwo yesu yari agiye kumama kumufata ndagenda njya gushaka aho bacuruza amandazi usanga nayo noneho mu kugaruka rero usanga ahantu basengera noneho numva ikintu kimfashe mu gifu kimfashe mu nda mba ndunamye ndabaza ntibabone aba barokore babone nicaye mu muhanda
no, the family can go to Sharing Maya or the Okay. Iriya muri Kongo. Muri Kongo, okay. None uri ndagenda aba ngo ko bari kundeba bose. Kanegere. Yafia ugiye kugera hafi yabo ndicara. Kugera na namba isarebeti bavanye mu murambo wa papa. Ugiye icyo giye. Imyenda yanjye yari yacitse papa maze gupfa nakorera. Yari yambaye isarebeti nziza. Nibwo navuze ni isarebeti se. Komuri kujya kujugunya imirambo isarebeti murayimujyana nanjye murabona njye mfite iki cyo kwambara bayimukuramo niyo nambara iyo sarebeti rero niyo ninjiranye niyo nikoreranaga inzoga ngapakurura inzoga mu mazi ngazikorera zikameneka usingaraba ubu rero urugumba nayo iyo sarebeti kuntu yasaka yego ubu rero niyo sarebeti ninjiranye mu rusengero yego ngezemo sanga ni njye usa nabi uwo munsi niyo namenye ko usa nabi ngeze mu rusengero uwo munsi rero nahise mwara niwo munsi nagiye gukaraba niwo munsi nagiye niwo nanameshe cya gisarebeti abakristu bakuru banjye bahita bamereza utwenda niwo nanjye ntangira kwambara ubu rero kuvuga rero ntangira kurwana rero no kuba mu rusengero kugira ngo batavuga ngo bambaye imyenda ngo baransubiye kwikorera inzoga kuzikwa no kuzimu kwikorera inzoga ndazireka ndetse kwikorera inzoga ngiye kuzisogongeraho bakaza barambwira nabi waza kuza kuzikorera n'uri kuza kuzisogongera abona bari kushinyagurira aza umugabo araza kubwiriza umugabo yarabwirije abwiriza ati kutazamamiriza imbere ya data nanjye sizamamiriza imbere y'abamarayika uwo mugabo amaze kubwiriza aradusobanurira ukuntu ingaruka zo kudahamya aho ngaho niho navanye ijambo rivuga ngo nanjye tubarusengesho ri kuvuga ngo umwami yesu nanyume guhamya yego ndagenda ngeze mu kabari batangiye kumushinyagurira mu nzoga zabo ndava ngo nazo nkeneye sigarana ikigeragezo kitabi inzoga nahise zireka sigarana ikigeragezo kitabi umushumba witwa uriya pasiteri Karuranga wari represente uwo nguwo yari muvugabutumwa bushake Karuranga Efuremu wageze aho ngaho dusengera mwabanaga he yageze hariya yabaga nawe yabaga iriya muri mu nkambi mu nkambi mwarahunze kubwiriza iwacu aho ninjiye mu rusengero ntabwo nongeye gusiba kubera ya myenda bari bampaye agomba kuza ndaboneka yego kugira ngo batagira ngo ya myenda yacu yasubiyeho Karuranga araza arabwiriza ati dore ndakomba Yesu arakomanga urumva ijwi ry'agakingura ninjiwe dusangira umaze ku umaze kugenda ukizwa umaze gufiansa umukobwa wawe muri mu nkambi byaje kugenda gute ati baransengeye Karuranga aradusengeye duhere aho ngaho tubwira ubuhamya bwawe dukomeza ubuhamya bwawe yego maze gukizwa maze gukizwa habayeho ikintu cyo kwifuza kugira umufasha hanyuma noneho uzi iyo umuntu amaze kuba muri Kristo Yesu aba yendesikare mu gisha bya kera byose biba bishize ariko nari ngifite za nguvu z'amavunja maze kuko nakarabye ngeze mu rusengero nanda niho namenye gukaraba maze kugera muri Yesu niho namenye no kumesa kuko kumesa mbere ntacyo byambwiraga no gukaraba nishwe n'amavunja hanyuma roza kwakira Yesu maze kwakira Yesu rero ntangira kuba muri Kristo Yesu gutyo ngwana n'intambara yo kureka inzoga nikizwa n'ijambo ry'Imana rivugwa Yesu yavuze ngo nimutamamiriza imbere y'abantu nanjye sizamamiriza imbere ya data nanjye mvanamo isengesho ry'uko ituma nandirwa kureka inzoga nuko iyo ngiye kuvumba bakajya kunsomya sinjya mbasha guhakana uwo munsi nahise mvanamo isengesho ryo kuvuga ati Yesu nanjye umereza guhamya naragenda hamya inzoga mbivaho sigara mu kibazo cy'itabi tabi naryo rimbera ikibazo tabi ryungaza ndeje kurinywa ngarya n'isabune kugira ngo wunde nje mu rusengero ariko byageze igihe aza umukozi w'Imana Karuranga wari representa muri ADEPR icyo gihe yari aririya mu nkambi ari umuvugabutumwa nawe ari impunzi nkatwe inkambi ye harya yari mu nkambi ya mu iriya ya ADEPR bo babaga kumugonga ariko yari yaje gusura itorero ryacu nuko yigisha ijambo iboneka
ujya ishuri Yohani bice bitatu 20 bivuga ngo dore magaze ku rugi ndakomanga urumva ijwi ryanjye agakingura ndinjiriwe dusangije niko rero nagezemo nanjye mbana mbana w'isengesho wadusobanuriye inzu inzu umuntu uko ari we inzu y'Imana adusobanura ko inzu igira ibyumba byinshi adusobanura gukantu kitwa kadepo kuko umuntu ashobora kurekera abakozi bo mu rugo akabarekera inzu yose salo amateleviziyo ariko akadepo kavamo udukoresho twe n'ibiryo bye asiga hakinze noneho adusobanurira ukuntu noneho natwe dufungurira Yesu ahandi muri salo n'ahandi ariko tukagira utudepo twacu twiyariye umuntu ajya agira akadepo ke yanga gufungurira Yesu nawe akagakingira na mutwe ariko noneho abantu rero bagira utwumba utudepo tw'ubusambanyi kandi yarakijijwe akagira akadepo ke k'ububeshi akadepo ke k'uburiganya akadepo ke k'ubujura nanjye nza kwibonamo ko nanjye mfite akadepo k'itabi kananiranye nuko nanjye mbabazwa nuko Yesu ati adashobora kwinjira muri njyewe kuko ari gukomanga mu gihe cyose ntari nafungura kariya akadepo atarinjiramo ngo nta mbaraga zo kureka itabi nari mfite mbwira Yesu ndabwira ngo uko wageze i Yerusalemu ukagera mu rusengero ugasanga bagize isega ry'abambuzi ko wakubise ugasohoramo batiriwe babyikuramo nanjye ndasababwira ngo iyo depo iri muri njye y'itabi imene uyimene rwose n'ingufuru zicagagure Yesu ngo ayo uburenganzira bwo cyangwa ngo ndashaka ko itabi rimvamo nanjye ugatura muri njye nuko Yesu rero yarabinkoreye itabi ndivaho maze imyaka maze nk'amezi angahe gusa nuko nanjye numva mbaye muri Kristo Yesu nangiye kubona nanjye mbaye umuntu nibo navuze ngo Yesu amumufasha ariko nagize ikibazo cy'uko ntawanyemera ndasenga ariko ndamwerekwa muri make rero nageze igihe Yesu aza kumumereza dutahuka njyewe se penel wambutse ndi nti umuhirimbiri w'amavunja mu mwaka umwe gusa Yesu yaramaze kumpindura ngaruka afite umufasha kumwe n'umugore tugira ino nta kintu dufite twakoze n'ubukwe nta n'isukari tugira twakoze ubukwe turi kurya ibyo kurya byo ku bakuru banjye bari bakijijwe nta kintu twari dufite turagiye impungure zo kwa Pasiteri Filipo ubona ari i Kigali niwe akorera hanyuma nibwo twageze ino nta n'isafuriya tugira urabona abantu benshi bajya bibesha ngo gushaka umugore ngo ni ukubanza kubaka amazu no kugira amakonte ariko iyo Yesu yakubakiye no kuri zero watangiriraho kandi ukazaba umugabo ubwo rero mbigeze aho turugere ino tugeze kuri ADPR niho twagiye gufata ifashanyo ya mbere baduha amasani ikiringiti n'udusani twa plastiki nizo twatangiye yomba kwa mukecuru naje kuhava njya gukodesha ahanduzi mukakazu nabagamo kakumbana kasaro k'ibitaka ngaza ndazinduka karekare urabyuka wowe twabaga turi kumwe wowe twatangira wowe twakoranye kuva kera wowe areka krema wowe wakoze umurimo w'Imana kera nuko noneho rero ndazinduka kubyuka kwa kundi nazinduka mu gitondo karekare ngajya kuvuza ingoma ngabahamagara ngo abantu baze basenge wowe tuzi ko twatangiriye mu kakazi k'umuntu tuva mu cyagezo cy'abandi turazamuka tubonye abayoboke turagenda tujya kufungura tugenda kumwe namwe na korali Beteli nanjye babaje kunsengera ubudiyakoni maze kubuvuga boda ahantu reba umuntu wari usuzugura isenge zino baranyubaha ba perezida wa gacaca yewe umbera visi yewe nuko bigeze igihe noneho mba diyakoni iyo umuntu ari muri Kristo Yesu agira agaciro nuko ngaza ndazinduka mu gitondo kavuza ingoma ku rusengero abantu bakazinduka twageze igihe tutangira kubaza kutukura mu rwa rusengero ba nyirarwo baduha prayer vi turasenga Imana icyo gihe urumva ko twarafatanyije namwe mwese turafite ikibazo cy'uko badutatanyije turasenga Imana iduhereze iriya pariseri ni njye wayiterese duhereze n'iya kabiri ubundi dufite n'iya twaguze n'iya gatatu ubungubu turi kugura iya kane ahubwo iyo ngiyo ya kane nayo iri kudusaba amafaranga hafi miliyoni 30
ariko agacawo rero maze kugera mu Rwanda twayogeza aho dukorera Imana mu cyagiye wabumwe wowe urabizi neza kuntu nagenda azamuka ndi gutanga ibya cumi cyanjye neza ngitanga ku rusengero udufaranga ndi gukorera ndi gusinangira gusudira noneho mbere nasudiriraga abandi nyuma yaho nanyingira abakozi nyumba baye patro hanyuma uko tubaka ku rusengero turi kwitanga niko Imana yaduhaye ibibanza hafi aho navuye mu kakazu k'ibitaka ninjira mu rupangu aho nubatse niko Yesu akora rero iyo umukoreye neza ahita kuzamura abantu bakumirwa n'abantu bose bari bagusuzuguraga bakabona ko byahindutse Yesu akoze siripurize akora ikintu abantu bose bakamenya ko ari we ugikoze hanyuma waje kugera mu rupangu rwawe nyine ndahazi mwe mwakashe mudamu wawe mama Don de Dieu mwarabanye mugirana abana abo w'agaciro icyo gihe mu Rwanda hose twajyaga mu mirimo ivuga butumwa akora imiteri namwe mwese kumva ko icyo gihe musohora ya kaseti ya mbere ya ndirimbo yawe yambamaye mana iyo yari yamamaye ndumva siyo ya mbere mwasohoye yari volume twisi ya kabiri kuko ya mbere yari yasohotse mbere y'intambara ari ndi kuvuga ubunonde nyuma y'intambara yego cyane rwose iyo ngiye nuko noneho njyewe ndi kuvuga iyo numvise maze gukizwa yari mbere y'intambara nabura rindi mbita ariko narimbirimo yego kabisa noneho ntigezaho umugore wanjye turavana neza kubera agaciro Yesu yari yamaye yabaye umugore ufite iraha kwitwa umugore wa sepejeri byabaye ibindi byari ibintu by'agaciro mu Rwanda kwitwa abana ba sepejeri byari bigifite agaciro urangira kuva ku abantu benshi muzi ko bazaga kunywa n'itodo bayishakiraga iwanjye yari yanabagaga niyende kugira ngo mpamagare abakozi b'imana baze barya iwanjye mutashimishwaga no kubona abakozi b'imana cyane ko kera natwazaga abantu bajya gusengera urwagwa ngo abatwaze ibijerekani ariko Yesu yaranguraniye ngo adatwaza abakozi b'imana igikapu bagiye kubwiriza ubutumwa ngo abaherekeza ariko ni byiza nuko bakaza iwanjye naritanze Imana igakomeza kumereza umugisha mfasha abarwayi nubaka tubaka rwa rusengero ndarukinga amafaranga araza uko umuntu yakoreraga Imana iri kongeraho umugisha naguze amaparisele ya ruguru pariseli ya rutagara njye bayiguze bubatse urusengero n'uruguru mubyayi nakoze byinshi insengero nyinshi za gisanagenda kingana za bushengo Imana nayo niko iri kunyongeza amafaranga akaba menshi yabo rero naje kugwa rero utaragwa ariko wari wakoze n'ibikorwa byo gukinga ziriya nzugi n'amadirishya y'urusengero rwa DPRBTR nararukinze rwose urabizi narukinze rwose nta n'amafaranga menshi ngira ariko nuyakoraga umutima nari mfite ishyaka ry'imana muri njyewe numvaga ibyo abantu bose bazakora ari njye wabikora wibuka ko njyewe nanahagurusaga n'abantu ku cyumweru abafite urizo yari abakecuru bose nabaguriraga imyenda kandi neza cyane nanezezwaga cyane no kubona njyewe wese pejeri muyirimbiri noneho ngagira amafaranga yewe we numvaga ari ibitangaza rwose cyane se pejeri yego mu byo wagiye gukora kuri beteri mfatanyije na muze kiza jonasi ndetse nakora beteri n'abandi basengeraga hariya bose abadiakoni bariya bose bakoreye imana bose imana yaraduhembye kuri ku imana yaraduhembye kandi namwe rero namwe yarabahembye cyane hanyuma mwaje gukomezanya ati nyuma waje kugwa rero mu minota ibiri tubwira ukuntu waguye n'ingaruka wagize mu byo kugwa kugwa rero ni ibintu bibi cyane kugwa bitangira gahoro iyo satani agiye gufata umuntu w'umunyembaraga nka basepejeri aragendaga nka bakirema nawe namwe nka babagema imuhaba ukomeye cyane mu gakiza satani yazi ko ufite imbaraga agukuruza ikiziriko agukuruza urudodo utagaragaza yaranguruye gato gato aranjyana ngo aje garigazoke ni ibintu byaje ngo ni amajyani batogosa
ngo bakazana mukize ikinyabuzima kitazwi niba cyaravuye mu Bushinwa. Icyo ngicyo kigibashiraga mu gikoko ngo nicyo kiva muri akambuca nicyo kiva muri agubwa neza. Ibyo rero ibyo ngibyo byo twadutsemo ngo ni imiti imaze kumera neza, afite ibiro 110, nambara koti rwose na karuvati bikambera, n'amafaranga amadolari n'amanyarwanda ariko tujya muri Garigazo. Garigazo kigabura gahoro satana aranguruza urudodo, nza kwibuka nageze n'Igoma, nza kumenya Igoma ko ari indi ite Takengo. Takengo yo rero ngo nita nitangawizi ke kecho ngo ngongoryo noneho nabyo ngo ni imiti iyo yari ifite alikoli ya 2.5% nangira kuyinywa yo narigasinda noneho nubwo bisindishije ngazatangira n'abandi bakirisitu gito nabo bameze nkanjye tukaza turitwaza twasinda tukavuga ngo ya ni umuti, wamara gusinda ukitwaza ngo nakandaka nabarangwaga nakandaka niko abakristo bo muri iyi minsi bagwa. Nta muntu ushobora kuba umukristo ku giti cye abona ko yaguye mu bibi, ati dore nakandaka nabo kwangwaga abitwayiki. Nuko rero byageze igihe mba umusinzi pe, hanyuma ndagenda njya kureba umushumba w'itorero yari Macamura Aroni yarayoboye ururembo ndamubwira ndamusobanurira ukuntu abakristo turi gusinda, musobanurira ukuntu adutse ibintu byitwa imiti turi kunywa kandi biri kutugwa nabi, ariko abakristo birabanza kuba benshi bari kubinywa. Nuko arambwira tubigire dute, ndava ngo tubice rwose ni ibintu bibi nanjye ubwanjye kuko mbinywa. Noneho icyo gihe tujya ku ifunguro ryera ba mijambo ndabisobanura ndababwira nti ntabwo twabaca ubu ngubu ko twaca benshi, ariko umuntu uzongera ni uwo ngubu rero tuzamuca pe, kandi biriya bintu ntibisindisha twabiciye. Ariko gatandatu baraguye bakaba barahuye n'ibintu bibagusha, ariko bagakomeza kuba mu murimo. Nanjye ibyo byose sinigeze ndeka umurimo ndi kuba ariya bintu. Hanyuma noneho tubiciye kwa gatandatu ku cyumweru kwa mbere subira Igoma. Igoma ngezeyo bambereza ikizami gikomeye cyane, badatabuja bari bazi ko nkwa Takengo, barambwira ngo urambwiye fanta ngwana nabyo nshaka kuvuga ngo narabivuyeho. Bareka bambwira ngo mbese urangwa urafata kuwa muti wawe niko bapasitori rero bajya badushinyagurira, iyo bajya bapagani bagiye kudushinyagurira batubwira ngo wa muti barampaye ndanywa. Icyo uwo munsi niwo Yesu yangaragaje ngeze ku mupaka wa Grand Barriere ngiye kurira moto ndagwa. Amakuru yanjye rero yahise yamamara, uko namamaye niko n'amakuru yanjye yahise yamamara avuga ko CPGL aguye kuri douane yanjye. Umukire CPGL w'umupasitoro tuzi w'ubunyangamugayo Yesu yagiriye neza araguye kuri douane yanjye. Nakubwiza ukuri yuko kugwa bitera isoni, kugwa ni ibintu bitesha umuntu agaciro. Niyo mpamvu nkunda kubwira abantu rero ngo wibwira ko ahagaze irinda atagwa kandi arinda agakiza ke. Tubagejeje mu rufu usanga bagiye kubona ikora amakuru yari yapambaye, basanga bagenzi iwanjye ninjira mu gipangu uwo munsi wa baranti amaze kubanza itorero ikimwaro cyose. Yewe mfite isoni, kandi iyo bagira isoni kuriya nabi wawe bagira isoni, umugore agira isoni n'abana nuko. Ariko igihe ndi kurwana nubwira ngo ngaruke mu itorero nawe naba n'umuhungu arambwira ati niko iriya dini ryanyu kwakozemo imirimo myinshi, bakaba baraguciye ngo ngwaga inzoga bene wanyu ko bari kunywa, baza kugira ngo kwakundi ko kushaka kunesha umutwe. Nyuma yaho tumaze gutandukana njya kureba aho ngaho yavugaga nsanga koko barimo nsanga bo noneho barateye intambwe bari kunywa tuba tundi bari kumutwe twa seruduwiri tubamo bita duzinga seruduwiri izo bari gushyira muri fanta. Noneho mbagezeho barambwira bati CPGL mbese urasomaho muririnde navuze ngo ntugakurikire ibyumva byose kuko byabasha gishobora kukute kukuyobya inzira. Noneho numvise arambwira ngo CPGL ntugasomaho, wowe baraguhagaritse mu itorero baraza kugira ngo ugiye kubareka. Nanjye ndavuga ngo ndasomaho, baransomyeho dore ko hari umwe yari afite toniki irimo ako gashashi nyine
nasomaho maze gusomaho numva nyine ka kanyanga maze gusomaho nuko baramubwira ati none baraguha kawe nanye ngorora gatebe ndabaho bakambe nuko nguko uwo munsi niwo munsi mubi wambayeho niwo munsi bibiri avuga ngo yibuka aho wavuye ukagwa nuti maze wihane nutihana ndazaza uri muri tereko ry'igitabaza haryo nutihana uwo munsi niwo wari umunsi mubi mu buzima bwanjye kuko icyo gihe twaranyoye bakaza barasubiza mu yafanta basubizamo kandi na kandi bo bageze igihe bafata amamoto baragenda ngewe baransiga kuko bo bari bigaragara ko bajye kunywera kure y'iwabo ngewe ndi yapfuye mu rugo mu gusohokamo nibwo nahise nitura hasi noragurwa n'abantu bumva b'abaturanyi banzi barababuze pejeri yarwaye abandi ati oya ntabwo yarwaye bibimaka baje kumenya bose baraneruye bangeze mu rugo abantu bose bamaze kumenya ko ni inzoga nasinze n'uwazingurije wabaguriye wazigurishaga nawe yabitangaje urumva ko byabaye nijoro baraza barandyamisha mbyuka ngahipfo ko byabaye ku manywa barandyamisha bigera saa moya za nijoro niho abana batambutse bari kuririmba indirimbo rwose yaciye umugore wanjye yatesheje umugore wanjye agaciro ayitesha n'abana baje agaciro indirimbo yewe baririmbye ngo se abapende bariraraga ngo nibanywa inzoga etajeri na mugore we bamaze ikibido abapende abana barasakuza ikimwaro kiba kenshi iyo ndirimbo niyo yatesheje umugore wanjye agaciro imuvana mu isoko imubuza kujya mu muhanda imutesha kujya ku rusengero kuko kuba umugore wa sepejeri yahise bihinduka agasuzuguro kuba umwana wa sepejeri bihinduka agasuzuguro byahindutse igisuzuguriro gikomeye umugore wanjye nyuma yatangiye kujya arashakisha aho ajya gusengera ari kujya kwihira umutumba twumba aho batamubona hari abantu benshi rero bajya ibibazo bajya guhura n'abahanuzi bo mu cumba b'abanyabinyoma nuko nibo baje kumuhanurira yuko njye namuroze kugira ngo apfane inda yari afite umwana muto bahita bamutangiza imiti ya kinyarwanda baramupakiza abantu bajya babeshwa n'abahanuzi ntibajye no kwa muganga kwivuza yarabinyoye arabinywa impyiko ze ziza kuma umugore wanjye barapfuye apfuye 2013 abana banjye nabo batatanye bamwe baneta ishuri kubera ko batuka ku ishuri ariko iyo mbwira abantu ndavuga ngo ingaruka z'icyaha nicyo cyigisho ndi kubwira abantu icyaha ni ukukizibukira ni ugucyanga ntibakomeze kugenda mu bintu byo kuvuga ngo kwatura kubwira ute oya icyaha tucyange cyane kuko cyo icyaha ntaho gihuriye n'iby'ubugingo ifite ingaruka y'ubugingo yego iby'ubugingo byo ntibya kera n'igisambo ku musaraba cyakirijwe ku musaraba kigiye gupfa kandi n'udakirijwe buno azakizwa na kera ariko icyaha cyo itandukaniro ryacyo icyaha cyo kigira ingaruka kuri nyiracyo kikagira ingaruka ku bo mu rugo rwe kugira ingaruka ku bucuruzi bwe kigira ingaruka ku cyubahiro cye icyaha cyo kivanaho byose nicyo kibi cyacyo nubwo abantu bagomba gukingukira rwose tukacyanga tukanga icyaha n'igisa na cyo icyaha sepejeri karame wagize ingaruka harimo ko abana bawe kuva amashuri ndetse n'umudamu wawe kuviramo gupfa kwitaba imana mama dodidiye amaze gupfa rero nyuma y'amezi atatu gusa nanjye basanga nanjye mfite indwara y'umwijima yatewe n'izo nzoka byagenze gute bitubwire mu minota ibiri twumve baranjyanye nagiye njya mu bitaro 2013 mu kwezi kwa cumi na kumwe umudamu umaze kumushingura 2013 mu kwezi kwa munani nyuma y'amezi atatu yamaze gupfa nanjye nahise ntangira ibitaro basanga umwijima wanjye warapfuye ndabyimba maze kubyimba mu 2014 nari ngiri mu bitaro mu kwezi kwa gatanu baranjyana hano Gisenyi barananirwa bapakiza imodoka iranjyana sehashika ngezeyo baganga bose bakora inama ya nabo niba bari no kunyumva bahumve ko ndiho mfite gahunda yo kuzajya kubasura kuko bakoze inama icyo gihe nabonye abaganga baje gutanga igisubizo harimo n'abazungu hanyuma bajya gukora inama y'uburwayi bwanjye bahita basanga ngo kuko nagira sehashika mu minsi ine nahise ndaturika maze guturika noneho abaganga bahita banansezerera ngo njyewe
kwera afite nyinshi zari mu nda nacyo amarira ntibashobora kuvoma byari byaranze kuvomwa nuko niho baransezeranye ngo gupfira igisenyi kuko narwazwa bari n'umuhungu wanjye arakiri mutoya ngo umurambo wanjye utazamurusha bakuru mukuru wanjye tumuhamagaye agiye kubabaza bamubwira ko mu cyumweru kimwe ababaza ngo mbese ntabwo ashobora kujya no mu Buhinde byibura bagira icyo bamara barahubwira ati nuhirwa umujyana wingu nagore wo kujyana ahantu nuko umujyana mu rugo akajya gutegereza mukuru wawe Pasiteri Philippe Philippe yego ubona akoraga umurimo w'Imana ari igicukiro hanyuma wageze igisenyi bavuga ngo kigeze igisenyi nza mu gitondo kari kubona numva ko ndi gupfa nahise numva ku bapasitori bapasitori banjye b'i Beteli mbatumaho icyo gihe abagabo Pasiteri Francois araza azana n'abadiyakoni bakeya ndatura kuko numvaga nshaka kugira ngo ngire iherezo ryiza ndatura mpamagara abana banjye nabo mbasaba imbabazi ko ingaruka zose z'inzara bafite kuko bari basigaye bafite inzara mbi cyane ibiryo byarabuze mu nzu noneho abana mbasaba imbabazi yuko inzara bafite ari njye wayibateje ingaruka zose z'ibibazo byabo ari njye wabikoze nuko rero ndategereza biranga hanyuma iminsi irindwi yaje kurangira ndapfuye mbasaba ko banjyana ku bitaro njye gupfirayo ngeze ku bitaro maze kwatura ibyaha byanjye nageze ku bitaro bamvomye bya bindi byananiranye Kenya na Kigali ari igisenyi bahita babishobora baramvoma biraza niho nabuze ngo burya rero ibyaha bimwe bihuzaga n'abantu gukira indwara ariko tukiri aho ngo hari Beteli yari yamaze kugutengura yewe nari ndi hanze y'itorero icyo gihe batangira gutegereza ko nzapfa bari kumvoma 2014 2015 mvomwa abandi bari gupfa njyewe nsigara nibo naje kumva inkuru nziza ko bavuze kuri Beteli ngo batazajya impaka zo kunshinguraho reka noneho banyakire mu itorero bazanire n'ifunguro ryera nimpfa bazajya bwose gufata umurambo n'amaka zo kunshingura mu itorero ryari kuko ari amaze kwatura maze kwatura bamaze kubyumva bamaze kuzanira ifunguro ryera ngira imbaraga we ifunguro ryera ni ryiza numvise rwose ngo Kristo ugarutse ariko nari ndwaye wumva ko nari maze kuva ku biro 110 nsigaranye ibiro 39 nuko noneho rero byageze igihe ntangira kujya no kuri paruwasi mfata mva muri serumu njya kuri paruwasi numvise ngo iraterarwira ngo njye gushaka abafana benshi bazampambaho noneho nyuma yaho nzajya i Beteli ngeze i Beteli Imana ihita ivuga ati CPGL kubw'imirimo wakoze kubw'amasengesho y'ubwoko bwanjye abantu baragutakiye benshi ngiye kuzagukiza kandi n'uyu mubiri ubona nzagusubiza umubiri wawe uzongera wambare uberwe kandi uzongera unkorere kandi uzongera ufashe imfubyi n'abapfakazi kuba bafasha gakera ubu cya mbere Imana yarangijije mfite n'icyangombwa cyerekana ko Yesu akiza ubu cya kabiri umubiri wanjye waragarutse icya gatatu ndi kuyikorera icya kane nicyo ntegereje cy'amafaranga yo ntari nabona yo kugira ngo zafashe abantu kandi bijya bimbabaze iyo ngiye gusura abarwayi nasanga abarwayi mu bitaro nkabahumuriza nkabereka amafoto yanjye ko nakize namara kubahumuriza wambaza nk'igihumbi ndakibura cyo kumwohereza nabyo bimbabaze kandi ingaruka z'ibyaha n'ubu urabona icyago nari kindi ingaruka z'ibyara n'ubu ndacyazirimo urabona inzu yanjye yarazigiye gusenyuka noneho rero singira amafaranga akazi nako ibintu byose nabyo uretse ko Imana yambwiye gusa ngo ngende mu misozi wose nje kubwira abantu ingaruka z'ibyaha ubu rero ni ukuvuga ko ubungubu icyaha cyamvanye ku bukire zikrema uzi ukuntu nari meze icyaha cyamvanye ku bukire ubungubu ngabarizwa mu cyiciro cya mbere noneho CPGL karambe mu minota ibiri tubwira ukuntu wongeye kurambagiza nuko wabonye umugore kuko byageze igihe Yesu amaze kubivuga uwo munsi ndabyemera ko Yesu azanyiza ariko kubera kuba njyenyine urabona ahise menya itandukaniro maze gupfusha umugore nahise menya itandukaniro ry'uwitwa umufasha n'umugore iriya ntabwo ari bamwe ari umufasha ari n'umugore ni abantu babiri ariko umufasha ashobora kuba n'umugore ariko ntabwo ari umugore wese uba umufasha oya
urakoze urakoze warambagije ute wakoze ubukwe gute bikore mu minota 2 CPG turuko nasabye imana ngo ni tamereze umufasha rwose na gukira kwanje nako imana rero ese ngere ku mukobwa mukobwa ndatangara nanje banza gucyaha mubi mubyiye sabye imbaraga zo kubimubwira imana yarinyemerera ndagenda ryo kubimubwira aranduka gura arancyaha bikomeye ariko Yesu amaherezo yaranamuzaniye arabyemera itorero naryo riranga ati nago bibaho nago twashingira sepejeri hanyuma umuntu urwaye umwijima arahita apfa nuko rero barabyanga njya kujurira kwa kuri paruwasi paruwasi nayo bahamagaza inama z'abapasitori bose bo muri Gisenyi ati sepejeri kwa ruwacu tumushingire ape bajimaka bajya kwa muganga abadogiteri barababwira ngo reka zarago arimo mutanga urupfu umuntu akeneye umufasha nuko rero baje kunshingira bategereje ko ndapfa mu gitondo nyuma yaho babona ntabwo mpfuye nyuma yaho noneho baratangira kuvuga ngo sinzabyara ariko Yesu ni igitangaza ndigushima Yesu kuba twarabyaye twarabyaye dufite umwana bakana k'agakobwa keza buriya abana banjye bose hamwe babazi kuba batandatu ndigushimira Imana na n'ubu ndayikorera kandi kantunga mu bundi mu buryo bw'ubumana mbwira umufasha wawe ndavuga ngo ntukazongere kuvuga ko turi abashomeri kuko njyewe ndi umukozi w'Imana Imana ifite ukuntu ubonaga se ari ikibazo dufite Imana ifite uburyo bwinshi dutungisha ariko noneho nanjye ubwanjye nkeneye gukora ndavuga ngo ndamutse mbonye ubushobozi nanjye nabyikorera ngongera ngafata ubwenge bwanjye ngabushyira no mu bandi bana ngabigisha ko twagiye turakora kera nabo bakizamura bakivana mu bukene washatse umugore uwo mukobwa wagiye kumushaka wowe ufite imyaka ingahe uwo mukobwa muri uwo mugambi utumwe yari afite imyaka ingahe ikibazo gikomeye kandi rero ni umukobwa mwiza rega naramubonye turabona turabona ku mafoto ko tumufite nari ifite imyaka 50 nari ifite imyaka 51 we afite imyaka 26 icyo gihe yarafite 25 afite 25 nizo yarafite ndikumva rero niwe uri kuwukosora afite imyaka 25 njye mfite 51 yewe ni umufasha uretse no kuba umugore ni umufasha wanjye ni umufasha rwose kuri ubu ngubu abantu bagenda basubira inyuma bakaguherayo uratanga wewe ubutumwa mu munota umwe ubutumwa utanga abantu basubira inyuma bagaherayo bahera no mu bukene bahera no mu kaka bahera no mu bibazo bahera no mu gusuzugurika bahera no guta agaciro kuko iyo umuntu yasubiye inyuma akagwa narababonye benshi bagenda basubira inyuma no mu buzima ari mu buryo bw'umutungo ari uburyo bw'ubuzima ari uburyo bw'umwuka agenda atakara n'agaciro ke nako niyo mpamvu nabwira abantu bose satani ubabwira ngo bagumeyo nabo nta mbaraga bafite ariko baze barakururuka basubire mu rusengero ntibahere iyo ngiyo bitandukanye n'ababi bitandukanye n'ibibi ahubwo baze basange bagaruke kwa Yesu Yesu arabakira nanjye Yesu yaranyakiriye ubungubu ndamushimira kandi ubungubu nongeye gusubira mu gikuyu cye ari kunshakira amata nkanywa akambereza akandagirira ku bwatsi bwiza nanjye ndikurisha n'izindi ntama zose mu gikuyu byaba uzi Pawulo se Pawulo kugira ngo bamwemere byaragoranye naje byaragoranye ariko kubera ishyaka babonye ukuntu ndi gukorera Imana baravuga ngo uyu nguyu rero ntabwo tuhamuheba n'ubundi bongeye guterana baravuga ngo zepejere tumusubize mu mirimo kuko n'ubundi nakomeje gukora cyane na n'ubundi acyakora cyane urabona warabibonye nawe uko ndi umuntu wariya nanjye ukenewe ndakenewe turagushimiye cyane zepejere yego yego ugize neza ugana na Kwizera Yesu TV amen amen murakoze cyane namwe Imana ikomeze bashigikire atubonye ibyo wakora wateza wakongera gusura abarwayi wakongera gufasha abantu wakongera kukubaka mbonye inkunga njyewe mbonye inkunga cya mbere nakora nafata ubwenge bwanjye nubwo ndi gusaza ndabufite nakora atelier ngafata abana bose bari gushomera ngabigisha gusudira ngabigisha kwiteza imbere hanyuma rero noneho ngaza ndabona n'icyo nza gusurisha abarwayi nkunda kujya gusura kuko nkunda gusura njyaga mu bitaro gusura abarwayi urakoze turagushimiye cyane sepeje
murakoze cyane imari bawo mugisha kandi n'abatumva bose imari bagire neza bawo mugisha amen. Uyu akabari CPG rero mwamwumvise Imana Augustin umaze kutugezaho byinshi cyane mwamubonye byerekanye amafoto uko yarwaye uko yaje gushaka umugore w'inzobe uko byamugendekeye kose ngayo nguko kwizera Yesu TV turabakunda cyane rero ngayo bibaho ape n'umugabo ufite ubuhamya buremereye muri gisengero mu Rwanda mwivuga butumwa ariko urumva ingaruka agenda agaragaza hari imana ishobora kugira ibindi bitangaza kugira ko umukire kuko amafaranga ye yatangaga mu byo we kubundi n'abantu sepeje yafashije abantu benshi kandi yubaka mu mama n'insengero byose agatanga kubitangira ariko nari amafaranga imana ishimwe rero ko yamugaruye akabakiri muzima kandi agikomeje gukorera imana nange rero sinabura kumushimira namwe kubakomeza kubashimira kwizera Yesu TV. Yesu niwe shuti yangu.